นนะลูกอุตส่าห์Banza ujye ku igare. Icare ku igare. Ntabwo wabonye yuko abagore b'iki gihe bajya inyuma y'abagabo kuri moto we? Abagore nashatse. Turashize noneho. Uwo muri wagiye. N'igihe nagendeye kuva mu gitondo nabuze abakiriya. Ubunyonzi nanjye ngiye kubureka. Kanigira imbere wenda nabona abantu niyo nababona ba makeya. Ya rusake sinjya Hey demba. Null, your phone is ringing. Please answer the phone. Hey Null, your phone is ringing. Please answer the phone. Melody Beats on the track. Hey Null, your phone is ringing. Please answer the phone. Nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Blaze Rwanda. Nawe inkurura Akura nk'ihene. umugore nashatse. Ah, turashize noneho. Ubu wabuze na 300 yo kuntegera nawe kuri Unyumvire umunyonzi. imbesire y'umugore. Ah, turashize noneho. Wapyisi we bundi wagiye kundi nanigiriye mu kirori ahantu. Ikirori cyawe ndakizi we, ni ik'indata ugomba kujya tujyana. Nta mwana mba meti wawe wanga ko njyana nawe Ye kubera iki? baba we, nyumvire iyi pozoto y'umugorera. Ubu se nawe nakuye. Harya wambwiraga ngo iki wowe? Umva sheri, twagera mu rugo tukabisubiramo. Reka nifate ku batanshishamo ijisho. Abacisha Kuko hano haba hari bagucishamo abasore ihene wahene we. bahenewe. Nyumvira nyumvira. Abaci bagu Urasa wenyine ubu nta nubwo uri tukijyana. umunyonzi zo gutega. Uzabaza abo ariko reba nk'uru runyonzi ubu ruba ruhagaze hano n'ibi biri ukuntu ndaruriye umugore, urabona ukuntu ndaruriye umugore ahantu uhagaze ubu runtu asa umwana wari Sengi sase z'ikimabiranyo ndaguha 5. Yesu Kristo wa gahunda umanukiye rusebeye 5 ni amafaranga. Nyagutana nimbwa kwereka mu ziko ayo mafaranga wayo. Geraho ibiceri 300. 300 na bene wanyu. Arya sheri, izi rinete twazigurisha ngahe? Wenda sanga senkani bayaguze. Ubwo rero izi rinete nizo turi mwishyura abubu. Nyine genda uteganana ni wundi. How many times would they tell you? Ujyeho tugenda. Aho tugera hazi. Fata sha. Si mu kirori. Oh my God. Akosha kwa datwe turi kumwe. Are you playing? Akinga karaza gushoboka. Banza ubwire wabibwiwe ni. What type of plane is this? Reba ariko ukuntu mumeze icyaka muri kumva mutagiye mu kirori. Ndetse birakureba. Tugeze iyo tugiye ibindi byose. Pfa kuba muri bunyishyure. You think say they why? Hariho sha madamu. Nubwo bubuno wagira n'ubwisogisi. Basicare ku igare wa mukigo. Jyaho tugenda. Icare Uriya mwana tugomba kumubyaza. bazi ntabwo ngenda. Banza ujye ku igare. Icare ku igare. Ntabwo wabonye yuko abagore b'iki gihe bajya inyuma y'abagabo kuri moto we? Akubura urunyoti ntururi buduture hasi. Agahene kango k'agasekurume banza urebe ubuso waragabuye ubwo ntabwo wabimenye. Cya kigore baza narakigabuye cyane cyane ariya amadegede byaje kugenda bi. Uzo wicara se. Zose cyo gicara Jya imbere, jya imbere, jya imbere. jya imbere. Agakara yacu sheri, icare icara nyine. Cyangwa ugomba kutugezayo. Ibyo ni ibiki? We jyaho si ibikapu byanyu se. Mpaye. Iki kigore nacyo ni ikinyarwanda. Ntabwo ndi kubyumva neza. Ariko murabona mutari kundushya. Nibisanga umuceri washije wumva no mu rugo nawe wahawe. Gira ngo ujye cyangwa Ndi kumbaza. cyangwa no kurya. Ibijumba. Kandi naranabimenye. Kugendesha n'amaguru nimba ari n'iki. Amaguru na bene wacu. Uzi ko ni. Undebere. Ariko imbwa y'umunyonzi. Twagesha ayanjye kuyarya, urayarya wamennye n'amaraso. Twagiye. Ako ko mumeze nk'ibisambo, muranyishyura. Ibisambo na bene wanyu. She what? Ingofero ubundi wowe tuvuga wambaza. Natangiye kumva urwamo rw'amaradiyo, kanze ngende n'amaguru. Genda. Dope. Twagiye. Uzi ko ari mu Rwanda? Twahageze, twahageze. Harya twahageze? Wow. Harya nta marira tuze tugusigiye? Oya, ahubwo munyishyure. Abantu batanga karibu muri bari ariko intebe ya mbere niba ari sawa. Harya umugore ntabwo yakwishyura? Ahubwo umugore nyishyura, nyishyura. Ubundi umugore ni Nyishyura inoti zanjye nigende. N'umugore, umugore ni ibyo bihiye, ubura wazaba kwishyura. Ubu se agukubise ku bimera hari icyo byaba bitwaye? Bya bindi baba abagore b'abakobwa mwana. Oya. Bya bindi. Munyishyure mwana, njye ntabwo ngendera muri Bya ibyo. bimera bavuka nabwo ntabyo. Munyishyure. Ava wacu, urabona ukuntu ndi gusa wowe ubundi wakwirinda wigenga. Ese chéri, ubundi muracyari mu Iki kintu uzacyishyure ku bimera ni akazi kawe. Oh my God. Icara hano ku ntebe ya mbere, niba baheraho byaba ibyo kunywa, ab'inyuma se babifata. Harya Ahubwo gira ngo icara hano. Ifunguro twitwaje se? Wowe icara nyine, icara nyine, tubanze tubifungure. Sha, amavuta y'umugabo ntayamuraye ku mubiri. Amavuta y'umugabo ntayamuraye ku mubiri. Reka tubanze turebe. Nta buryo. Reka, ntabwo warya. Iki kigabo cyo ni Warya kugira ngo ubike ubuse waryaho, ntabwo waryaho pe. Nta bagabo b'ubu ndabazi. Urabazi? Ubaziho iki? Barya kwa so, barya kwa nyoko, barya kwa nde? Bapfe kwinywera n'aka katobe nitwaje. Reba rwa ukuntu ari ubusambo. Mbese naje ngwana ibikapu n'ibiki byose ntacyo. Ikoramo rimwe. Bagiye kuri Ikoramo rimwe. Uzatamike bene wanyu, njye ntabwo nagutamika. Noneho nanjye sinkoramo. Ubwo rero sha, ibi biryo rero sha ntabwo waryaho pe. Ahubwo se bwa buri mwete mwana, katubanze sha tubike imari, ariko usomye udaguha nyoko. Harayiye we! Harayiye! To! Uzi ko ubu nabigusize ibi biryo, warifata ukanega ibiryo. Ako wasize mbere y'uko umara. Ukifata ukanega ibiryo. Wasize mbere y'uko Ukanega ibiryo. ubundi usanga bwabaga bikize nuko nyine ntabwo. Urebere nk'uru rugore, urebere, urebere. Mu kanya bavuga ngo ibigore byarananiranye, ngo bahite yesera ko.